Igitabo cy'imigani, igice cya mbere. Imigani ya Salomo mwene Dawidi umwami wa Isirayeli, niyo kumenyesha ubwenge n'ibibwirizwa, niyo gusobanura amagambo y'ubuhanga, niyo ihesha ubwenge bw'imigenzereze no gukiranuka no gutunganya no kutabera, niyo ihumuswa kujijuka n'umusore ikamuha kumenya no kugira amakenga, kugira ngo umunyabwenge atege amatwi yunguke ubwenge, kandi umuhanga agere ku migambi itunganye, amenye gusobanura imigani n'amarenga, kandi n'amagambo n'ibisakuzo by'abanyabwenge. Ahugura kureka ingeso mbi. Kubaha Uwiteka ni ishingiro ryo kumenya, ariko umupfapfa ahinyura ubwenge n'ibibwirizwa. Mwana wanjye, jya wumva icyo so akwigisha, kandi we kureka icyo nyoko agutegeka. Bizakubera imitamirizo y'imbabazi ku mutwe n'imikufi mu ijosi. Mwana wanjye, abanyabyaha nibakoshya ntukemere, nibavuga bati ngwino tujyane, twubikirire kuvusha amaraso, ducire ibice abatariho urubanza tubahora ubusa, tubamire bungura ari bazima nk'uko imva imira abantu, ndetse ari bataraga nk'abamanuka bajya muri rwa rwobo. Tuzabona ibintu byiza byinshi, kandi tuzuzuza amazu yacu iminyago. Uzakubira hamwe natwe, twese tuzagira uruhago rumwe. Mwana wanjye, ntukajyane nabo, urinde ibirenge byawe kujya mu nzira yabo, kuko ibirenge byabo byirukira gukora ibibi, kandi bihutira kuvusha amaraso. Gutega umutego ikiguruka kiwureba ni ukurushywa n'ubusa. Amaraso ubikira ni ayabo, ubwabo bugingo nibwo bacira ibico. Uko niko inzira z'urarikira indamu wese zimeze, iryo rari ryica bene ryo. Bwenge arahugura, bwenge arangururira mu nzira, yumvikanisha ijwi rye mu miharuro, atera hejuru mu mahuriro yo mu marembo, mu mudugudu niho yumvikanishirizamo amagambo ye ngo yemwe mwabaswa mwe, muzakunda ubuswa mugeze ryari? Namwe bakobanyi, muzageza ryari kwishimira ubukobanyi, n'abapfu mukanga kumenya ubwenge? Nimuhindurwe n'imiburo yanjye, dore nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yanjye. Narabahamagaye muraninira, nabaramburiye ukuboko ntihagira ubyitaho. Ahubwo mwahinyuye inama zanjye zose, no kubacyaha kwanjye nimubyitaho. Nuko nanjye rero nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago, nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho. Igihe muzatungurwa n'ubwoba nk'umugaro, ibyago byanyu bikaza nka serwakira, igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho, nibwo bazanakambira nk'abihorera, bazanshakana umwete nibazambona, kuko banze kumenya, kandi nibahisemo kubaha Uwiteka. Ntibemeye inama zanjye, bahinyuye guhana kwanjye kose, nicyo gituma bazarya ibiva mu ngeso zabo, kandi bazahazwa n'imigambi yabo. Ubuhemu bw'abaswa buzabicisha, kandi kugubwa neza kw'abapfu kuzabarimbura, ariko unyumvira wese azaba amahoro, adendeze kandi atikanga ikibi. Igice cya kabiri. Akavuro k'ubwenge. Mwana wanjye, niwemera amagambo yanjye, ugakomeza amategeko yanjye, bituma utegera ubwenge amatwi, umutima ukawugurira kujijuka, niba uririra ubwenge bwo guhitamo, kandi ijwi ryawe ukarangurura urihamagaza kujijuka, ukabushaka nk'ifeza, ubugenzura nk'ugenzura ubutunzi buhishwe, nibwo uzamenya kubaha Uwiteka icyo ari cyo, ukabona kumenya Imana. Uwiteka niwe utanga ubwenge, mu kanwa ke havamo kumenya no kujijuka. Abikira abakiranutsi agakiza, abagendana umurava babera ingabo, kugira ngo arinde amayira y'imanza zitabera, kandi atunganye inzira z'abera be. Nibwo uzamenya gukiranuka n'imanza zitabera, no gutungana ndetse n'inzira zose zitunganye. Nuko ubwenge buzinjira mu mutima wawe, kandi kumenya kuzanezeza ubugingo bwawe. Amakenga azakubera umurinzi, kujijuka kuzagukiza, kugira ngo bigukure mu nzira y'ibibi no mu bantu bavuga iby'ubugoryi. Nibo bareka inzira zitunganye, bakagendera mu nzira z'umwijima, banezezwa no gukora ibibi, kandi bakishimira ubugoryi bw'abanyabyaha. Bagendera mu nzira zigoramye, bakaba ibigande mu migenzereze yabo. Nuko uzakizwa umugore w'inzaduka, ndetse uw'inzaduka ushyeshyengesha amagambo ye, wari wahukanye n'uwamurongoye mu bukumi bwe, akirengagiza isezerano ry'Imana ye. Kuko inzu ye yerekeye urupfu, kandi inzira ze zigana ikuzimu. Bamugenderera nta n'umwe ugaruka, kandi ntabwo basubira mu nzira z'ubugingo. Byose ubimenye neza, kugira ngo ubone kugendera mu nzira z'abantu bitonda, no gukomeza imigenzereze y'abakiranutsi. Abakiranutsi bazatura mu isi, kandi intungane zizahaguma, ariko inkozi z'ibibi zizacibwa mu isi, kandi abariganya bazayirandurwamo. Igice cya gatatu. Imibanire y'abantu n'Imana uko ikwiye kumera. Mwana wanjye, ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye, kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe, ukazarama ndetse ukagira n'amahoro. Imbabazi n'umurava bye kukuvaho, ubyambare mu ijosi, ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana n'abantu. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose,
we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Niwishime ubwenge bwawe, ujye wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Bizatera umubiri wawe kuba mutaraga, ukagira imisokoro mu magufwa yawe. Wubahishe Uwiteka ubutunzi bwawe n'umuganura w'ibyo wunguka byose, nibwo ibigega byawe bizuzuzwa kandi imivure yawe izasendera imitobe. Mwana wanjye, ntuhinyure igihano cy'Uwiteka kandi ntiwinubire n'uko yagucyashye, kuko Uwiteka acyaha uwo akunda nk'uko umubyeyi acyaha umwana we yishimana. Hahirwa umuntu ubonye ubwenge n'umuntu wiyungura kujijuka. Kubugenza biruta kugenza ifeza, kandi n'indamu yabwo iruta iy'izahabu nziza. Buruta amabuye ya marijani, kandi mu byo kwifuza byose nta na kimwe cyabuca urugero. Mu kuboko kwabwo kw'iburyo bufite kurama, no mu kw'ibumoso bufite ubutunzi n'icyubahiro. Inzira zabwo ni inzira z'ibinezeza, kandi imigendere yabwo yose ni iy'amahoro. Ababwakira bubabera igiti cy'ubugingo, kandi ubukomeza wese aba agira umugisha. Uwiteka yaremesheje isi ubwenge, kandi yakomeresheje amajuru ubuhanga. Kubwo kumenya kwe amasoko y'ikuzimu yaratobotse, kandi ibicu bitonyanga ikime. Uko imibanire y'abantu ikwiriye kumera. Mwana wanjye, komeza ubwenge nyakuri no kwitonda, ntibive imbere y'amaso yawe, nuko bizaramisha ubugingo bwawe, kandi bizabera ijosi ryawe umurimbo, maze uzagendere mu nzira yawe amahoro, kandi ikirenge cyawe ntikizasitara. Nuryama ntuzagira ubwoba, niko kuzaryama, kandi ibitotsi byawe bizakugwa neza. Ntutinye ibiteye ubwoba by'inzaduka, cyangwa kurimbuka kw'abanyabyaha kuje, kuko Uwiteka azakubera ibyiringiro, kandi azarinda ikirenge cyawe gufatwa. Abakwiriye kubona ibyiza ntukabibime, niba bigushobokera. Ntukarerege mugenzi wawe uti genda uzagaruke ejo mbiguhe, kandi ubifite iruhande rwawe. Ntukajye inama zo kugambanira mugenzi wawe ubwo muturanye amahoro. Ntugatongane n'umuntu mupfuye ubusa, niba ntacyo yagutwaye. Ntukagirire umunyarugomo ishyari, mu nzira ze ntugire n'imwe ukurikiza, kuko ikigoryi ari ikizira ku Uwiteka, ariko ibanga rye rimenywa n'abakiranutsi. Umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha, ariko ubuturo bw'umukiranutsi abuha umugisha. Ni ukuri agaya abakobanyi, ariko abicisha bugufi abagirira imbabazi. Umunyabwenge azaraga ubwiza, ariko isoni zizaba igihembo cy'abapfu. Igice cya 4. Imigisha ifatana n'ubwenge. Bana, nimutegere amatwi ibyo so abigisha, mushishikarire kwiga ubuhanga. Ntimukareke amategeko yanjye, kuko mbigisha ibyigisho byiza. Nabereye data umwana, kandi ndi ikinege gikundwa na mama cyane. Yaranyigishaga akambwira ati, ukomeze amagambo yanjye mu mutima wawe, witondere amategeko yanjye, ubone kubaho. Shaka ubwenge, shaka n'ubuhanga, ntubwibagirwe. Ntuteshuke amagambo ava mu kanwa kanjye. Ntubureke, buzakurinda, ubukunde buzagukiza. Ubwenge muri byose nibwo ngenzi, nuko rero shaka ubwenge, ndetse ibyo utunze byose ubishakisha ubuhanga. Ubukuze nabwo buzagukuza, n'ubukomeza buzaguhesha icyubahiro. Buzagutambiriza imbabazi h'umurimbo, buzakwambika ikamba ry'ubwiza. Mwana wanjye, umva kandi emera amagambo yanjye, nibwo imyaka yo kubaho kwawe izagwira. Nakwigishije ingeso z'ubwenge, nakuyoboye mu nzira zitunganye. Nugenda intambwe zawe ntizizateba, kandi niwiruka ntuzasitara. Ukomeze cyane icyo wigishijwe, ntukireke, ugihamane, kuko ari cyo bugingo bwawe. Ntukajye mu nzira y'inkozi z'ibibi, kandi ntukagendere mu migenzereze y'abantu babi. Ujye uyitaza ntuyinyuremo, uyiteshuke uce mu yindi. Ababi ntibasinzira keretse bakoze ibibi, kandi nibatora agatotsi batagize uwo bagusha, kuko barya umutsima wo gukiranirwa, kandi banywa vino y'urugomo. Ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse, ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Inzira y'abanyabyaha ni nk'umwijima, ntibazi ikibasitaza. Mwana wanjye, ita ku magambo yanjye, tegera ugutwi ibyo mvuga, ntibive imbere y'amaso yawe, ubikomeze mu mutima wawe imbere, kuko ari byo bugingo bw'ababibonye, bikaba umuze muke w'umubiri wabo wose. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bikomokaho. Ikureho umunwa uvuga iby'ubugome, kandi n'ururimi ruvuga iby'ubugoryi urushyire kure yawe. Boneza amaso imbere yawe, ugumye uhatumbire. Tunganya inzira y'ibirenge byawe, kandi imigendere yawe yose ikomezwe.
ntuhindukirire iburyo cyangwa ibumoso, ukure ikirenge cyawe mu bibi. Igice cya 5. Ibyo kwirinda ubusambanyi. Mwana wanjye, ita ku bwenge bwanjye, tegera ugutwi ubuhanga bwanjye, kugira ngo uhore witonda kandi iminwa yawe ikomeze ubwenge, kuko iminwa y'umugore w'inzaduka itonyanga ubuki, kandi akanwa ke karusha amavuta koroha. Ariko hanyuma asharira nk'umuravumba, agira ubugi nk'ubw'inkota ityaye. Ibirenge bye bimanuka bijya ku rupfu, intambwe ze ziherera ikuzimu, bituma atabona inzira y'ubugingo itunganye. Kugenda kwe ni ukuzerera atabizi. Noneho bahungu banjye, nimunyumvire, kandi nimwirengagize amagambo yo mu kanwa kanjye. Cisha inzira yawe kure y'uwo mugore, kandi ntiwegere umuryango w'inzu ye, kugira ngo utiyake icyubahiro cyane ngo ugihe abandi, cyangwa ngo uharire imyaka yawe abanyarugomo, abashyitsi be guhazwa n'ibiguturukamo, kandi imirimo yawe ye gukorerwa mu nzu y'umunyamahanga. Amaherezo ukazaboroga, umubiri wawe umaze gushiraho, ukavuga uti, ayiwe ko nanze kwigishwa, umutima wanjye ukanga guhanwa. Sinumviye amajwi y'abanyigishaga, kandi sinegera amatwi abamuguraga. Nari ngiye kurohama mu bibi byose, imbere ya rubanda ndetse n'imbere y'iteraniro. Ujye unywa amazi y'iriba ryawe, amazi ava mu isoko wifukuriye. Mbese amasoko yawe yasandarira hanze, n'imigezi yawe yatemba mu mayira. Bibi byawe bwite, kandi ntubikorere ku nzaduka. Isoko yawe ihirwe, kandi wishimire umugore w'ubusore bwawe, nk'imparakazi ikundwa n'isirabo nziza. Amabere ye ahora akunezeza, kandi ujye wishimira cyane urukundo rwe. Mwana wanjye, kuki wakishimira umugore w'inzaduka, ukagira ngo uhoberane nawe? Kuko imigendere y'umuntu iri imbere y'amaso y'Uwiteka, kandi niwe umenya imigenzereze ye yose. Umunyabyaha azafatwa no gukiranirwa kwe, kandi azakomezwa n'ingoyi z'icyaha cye. Azapfa azize ko yanze kwigishwa, kandi ubupfapfa bwe bwinshi buzamutera kuyoba. Igice cya 6. Ibyo kwishingira. Mwana wanjye, niba wishingiye umuturanyi wawe, cyangwa ukarahirira ko wishingiye umunyamahanga, uba ufashwe n'indahiro warahiye, ukaba uboshywe n'amagambo y'ururimi rwawe. Noneho mwana wanjye, genza utya kandi wikize. Ubwo waguye mu maboko y'umuturanyi wawe, genda wicishe bugufi umwinginge. Ntureke amaso yawe aguheka, ntuhunikire. Ikize nk'isirabo iva mu maboko y'umuhigi, nk'inyoni iva mu kuboko k'umutezi. Iby'ubute. Wa munyabute we, sanga ikimonyo, witegereze uko kigenza kandi ugire ubwenge. Ntikigira umutware cyangwa igisonga cyangwa shebuja, ariko gihunika ibiryo byacyo mu cyi, kandi mu isarura kikishakira ibigitunga. Uzasinzira ugeze ryari wa munyabute we? Uzakanguka ryari? Uti, henga nsinzire gato, nihweture kanzinye, kandi nipfunyapfunye nsinzire. Nuko ubukene buzakugeraho nk'umwambuzi, n'ubutindi bugutere nk'ingabo. Iby'Imana yanga. Umuntu w'ikiburaburyo, umuntu w'inkozi y'ibibi, niwe ugendana umunwa ugoreka, akicirana amaso akavugisha ibirenge, agacisha amarenga intoki ze. Umutima we urimo ubugoryi, ahorana imigambi yo gukora ibibi, akabiba ibiteranya. Nicyo gituma amakuba yazamutungura, azavunika vuba kandi ntazungwa. Hariho ibintu 6 ndetse 7 Uwiteka yanga bimubera ikizira n'ibi: amaso y'ubwibone, ururimi rubeshya, amaboko avusha amaraso y'utariho urubanza, umutima ugambirira ibibi, amaguru yihutira kugira urugomo, umugabo w'indarikwa uvuga ibinyoma, n'uteranya abavandimwe. Iby'abamaraya. Mwana wanjye, komeza icyo so yagutegetse, kandi we kureka icyo nyoko yakwigishije. Uhora ubikomeje ku mutima wawe, ubyambare mu ijosi. Nugenda bizakuyobora, nujya kuryama bizakurinda, kandi nukanguka bizakubwiriza. Kuko itegeko ari itabaza, amategeko ari umucyo, kandi ibihano byo guhugura ari inzira y'ubugingo. Byakurinda umugore w'inkozi z'ibibi, no gushyeshya k'ururimi rw'umunyamahangakazi. We kwifuza ubwiza bwe mu mutima wawe, kandi ntukunde ko akwicira ijisho, kuko maraya akenesha umuntu agasigara ku gasate k'umutsima, kandi umugore usambana ahiga ubugingo bw'igiciro cyinshi. Mbese umuntu yashyira umuriro mu gituza cye imyambaro ye nishye? Cyangwa ari uwabasha gukandagira amakara yaka ibirenge bye ntibibabuke? Niko bimera ku muntu usanga muka mugenzi we.
kandi umukoraho wese ntazabura kugibwaho igihano. Abantu nibagaye umujura wibishijwe n'inzara, ariko iyo afashwe abiriha 7, agatanga ibyo afite mu rugo rwe byose. Usambana n'umugore nta mutima afite, ugenza atyo aba arimbuye ubugingo bwe. Inguma no gukorwa n'isoni nibyo azabona, kandi umugayo we ntuzahanagurwa. Kuko ifuhe ry'umugabo w'umugore ari uburakari bukaze, kandi ntazamubabarira ku munsi wo guhora. Nazita ku mpongano, ntabwo azatuza naho wamuhongera byinshi. Igice cya 7. Inzira z'ubusambanyi zigana ku rupfu. Mwana wanjye, komeza amagambo yanjye, kandi amategeko yanjye uyizirike. Komeza amategeko yanjye ukunde ubeho, n'ibyigisho byanjye ubirinde nk'imboni y'ijisho ryawe. Ubihambire ku ntoki zawe, ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Ubwire ubwenge uti, uri mushiki wanjye, n'ubuhanga ubwite inshuti yawe, kugira ngo bikurinde umugore w'inzaduka n'umunyamahangakazi ushyeshyengesha amagambo ye. Nari mpagaze ku tubambano tw'idirishya ry'inzu yanjye ndunguruka, nuko ndeba mu baswa, nitegereje mu basore mbona umusore utagira umutima, anyura mu nzira ikikiye ikibero cy'inzu ya maraya. Nuko ayembayemba ajya ku nzu ye ari mu kabwibwi bugorobye, ageza mu mwijima w'igicuku. Maze umugore aramusanganira yambaye imyambaro y'abamaraya, kandi afite umutima w'ubucakura. Ni umugore usamara kandi niyifata, ibirenge bye nibiregama mu nzu ye. Rimwe aba ari mu mayira, ubundi aba ari mu maguriro, kandi ategera mu mahuriro y'inzira yose. Nuko aramufata aramusoma, avugana nawe afite imbebya ati, mfite ibitambo by'uko ndi amahoro, uyu munsi nahiguye imihigo yanjye. Nicyo gitumye nza kugusanganira, nshaka cyane kureba mu maso hawe, none ndakubonye. Uburiri bwanjye nabushasheho ibidarafu byoroshye, bidozweho amabara y'ubudodo bwo muri Egiputa. Uburiri bwanjye nabuminjagijeho ibihumura neza, ishangi n'umusagavu na mudarasini. Ngwino dusoze urukundo rwacu tugeze mu gitondo, twinezeze mu by'urukundo. Kuko umugabo wanjye atari imuhira, yazindukiye mu rugendo rwa kure. Yajyanye uruhago rw'imiya, kandi azagaruka mu mboneko z'ukwezi gutaha. Nuko amushukisha akarimi ke kareshya, amukuruza kuryarya k'ururimi rwe. Ahera ko aramukurikira nk'ikimasa kigiye kubagwa, cyangwa nk'umusazi uboshywe ajya guhanwa. Kugeza ubwo umwambi uhinguranya umwijima we, ameze nk'inyoni yihutira kugwa mu mutego itazi ko yategewe ubugingo bwayo. None rero bahungu banjye, muntegere amatwi, kandi mwitondere amagambo ava mu kanwa kanjye. Ntukundire ko umutima wawe utanyukira mu nzira ze, ntukayobere mu migenzereze ye, kuko yagushije benshi abakomereza. Ni ukuri abo yishe ni umutwe w'ingabo munini. Inzu ye ni inzira igana ikuzimu, imanuka ijya mu buturo bw'urupfu. Igice cya 8. Bwenge yongera guhugura. Nimwumva ko Bwenge ashyira ejuru, akarangurura ijwi ry'ubuhanga, ahagaze mu mpinga z'imisozi, mu mahuriro y'inzira, mu marembo no mu miharuro y'umurwa. Ashyira ejuru ari mu bikingi by'amarembo ati, yemwe bagabo, nimwimamagara, n'abana b'abantu n'ibijwi ryanjye ribwira. Yemwe mwanjije imwe, nimujijuke, namwe mwabapfumwe, mugire umutima usobanukiwe. Nimwumve ngiye kuvuga ibikomeye, kandi umunwa wanjye ndawubumburira kuvuga ibitunganye. Kuko akanwa kanjye kaza kuvuga ukuri, kandi gukiranirwa ari ikizira kuri njye. Amagambo yo mu kanwa kanjye yose ntakiranuka, nta buriganya cyangwa ubugoryi buyabamo. Asobanukira ujijutse, kandi atunganira ababonye ubwenge. Aho gushaka ifeza mutora ibyo nigisha, mushaka ubwenge kuburutisha izahabu nziza, kuko ubwenge buruta amabuye ya marijani. Kandi mu bintu byifuzwa byose nta gihwanye nabwo. Njyewe Bwenge nagize umurava aho ubuturo bwanjye, mfite ubwenge bwo kugenzura. Kubaha Uwiteka ni ukwanga ibibi, ubwibone n'agasuzuguro ni inzira y'ibibi, n'akanwa k'ubugoryi nibyo nanga. Ni njye nyiri inama no kumenya gutunganya, ni njye muhanga kandi mfite n'ububasha. Ni njye wimika abami, ngaha ibikomangoma guca imanza zitabera. Ni njye uha abatware gutwara, n'imfura nazo ndetse n'abacamanza bo mu isi bose. Nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazambona. Ubukire n'icyubahiro biri iwanjye, kandi n'ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo. Imbuto zanjye ziruta izahabu, ni ukuri ziruta izahabu nziza, kandi indamu yanjye iruta ifeza y'indobanure. Ngendera mu nzira yo gukiranuka,
no mu nzira z'imanza zitabera, kugira ngo ntungishe abankunda nuzuze ububiko bwabo. Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye ataragira icyo arema. Uhereye kera kose narimitswe, uhereye mbere na mbere isi itararemwa. Ikuzimu hatarabaho naragaragajwe, amasoko adudubiza amazi menshi ataraboneka, imisozi miremire itarahagarikwa, iyindi itarabaho naragaragajwe. Yari itararema isi no mu bweru, n'umukungugu w'isi utaratumuka. Igihe yaringanije amajuru nari impari, igihe yashingaga urugabano rw'ikuzimu, mu gihe yakomeresheje ijuru hejuru, no mu gihe amasoko y'ikuzimu yahawe imbaraga, igihe yahaye inyanja urubibi rwayo kugira ngo amazi atarenga itegeko ryayo, kandi no mu gihe yagaragaje imfatiro z'isi. Icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga, kandi nari umunezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo, nkishimira mu isi yayo yaremewe guturwamo, kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu. Nuko rero bana banjye nimunyumvire, kuko hahirwa abakomeza inzira zanjye. Mwumve ibyo mbahugura mugire ubwenge, ntimubwange. Hahirwa umuntu unyumvira, akaba amaso mu marembo yanjye iminsi yose, agategerereza ku nkomo z'imiryango yanjye. Kuko umbonye wese aba abonye ubugingo, kandi azahabwa umugisha n'Uwiteka. Ariko uncumuraho aba yononnye ubugingo bwe. Abanyanga bose baba bakunze urupfu. Igice cya 9. Ubwenge yubatse inzu ye, yabaje inkingi zayo ndwi, abaga amatungo ye, akangaza vino ye, aringaniza ameza ye. Maze atuma abaja be, arangurura ijwi ari ahirengeye hose ho mu murwa, ati, umuswa wese nagaruke hano. Abwira utagira umutima ati, ngwino urye ku mutsima wanjye, kandi unywe kuri vino nakangaje. Mureke ubupfapfa mubeho, mwabaswa mwe, kandi mugendere mu nzira y'ubuhanga. Ucyaha umukobanyi aba yikoze isoni, kandi uhana umunyabyaha aba yihamagariye ibitutsi. Nuhana umukobanyi kugira ngo atakwanga, ariko nuhana umunyabwenge azagukunda. Bwiriza umunyabwenge kandi azarushaho kugira ubwenge. Igisha umukiranutsi kandi azunguka kumenya. Kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge, kandi kumenya uwera ni ubuhanga. Ninjye uzakugwiriza iminsi, nkakungura imyaka yo kubaho kwawe. Niba uri umunyabwenge, ubwo bwenge ni wowe bwigiriye ku bwawe, kandi nukobana ni we biziberaho ubwawe. Umugore upfapfana arasakuza, ni ikirimarima kandi ntacyo amenya. Yicara mu muryango w'inzu ye, ari ku ntebe aharengeyeho mu murwa, agira ngo ahamagare abahita. Baromboreje mu nzira zabo ati, umuswa wese agaruke hano. Abwira utagira umutima ati, amazi yibwe araryoshye, kandi umutsima urirwa hihishe uranyura. Ariko ntazi ko abapfuye ariho bari, kandi abo yararitse bari mu mworero w'ikuzimu. Igice cya 10. Imigani ya Salomo. Umwana w'umunyabwenge anezeza se, ariko umwana upfapfana ababaza nyina. Ubutunzi bubi ntacyo bumara, ariko gukiranuka kudukiza urupfu. Uwiteka nazemera ko umukiranutsi yicwa n'inzara, ariko ahakanira abanyabyaha ibyo bararikira. Ukoresha ukuboko kudeha azakena, ariko ukuboko k'umunyamwete gutera ubukire. Usarura muki ni umwana ufite ubwenge, ariko uryamira mu isarura ni umwana ukoze isoni. Amahirwe ari ku mutwe w'umukiranutsi, ariko urugomo rutwikira akanwa k'abakiranirwa. Kwibuka umukiranutsi kuzana umugisha, ariko izina ry'umunyabyaha ryo rizabora. Umunyabwenge mu mutima yemera amategeko, ariko umupfu w'umunyamagambo azangwa. Ugenda atunganye aba agenda akomeye, ariko uyobya inzira ze azamenyekana. Uwicanira amaso atera umubabaro, kandi umupfu w'umunyamagambo azangwa. Akanwa k'umukiranutsi ni isoko y'ubugingo, ariko urugomo rupfuka umunwa w'abanyabyaha. Urwangano rubyutsa intonganya, ariko urukundo rutwikira ibicumuro byose. Ku munwa w'ujijutse haboneka ubwenge, ariko ibitugu by'udafite umutima bihanishwa inkoni. Abanyabwenge bikoranyiriza kumenya, ariko akanwa k'umupfapfa ni akaga karimbura vuba. Ubutunzi bw'umukire bumubera umudugudu ukomeye, ibitsemba abatindi ni ubukene bwabo. Umurimo w'umukiranutsi werekeye ku bugingo, inyungu z'umunyabyaha zerekeye ku byaha.
Uwitondera ibihuguzwa ari mu nzira y'ubugingo, ariko uwanga guhanwa arayoba. Uhisha urwango ni umunyamunwa uryarya, kandi ubeshyera undi aba ari umupfu. Amagambo menshi ntaburamo ibicumuro, uwirinda mu byo avuga ni umunyabwenge. Ururimi rw'umukiranutsi ni ifeza y'indobanure, umutima w'inkozi y'ibibi ni uw'umumaro muke. Umunwa w'umukiranutsi ugaburira benshi, ariko abapfapfa bapfa bazize kubura ubwenge. Umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire, kandi nta mubabaro yongeraho. Gukora ibibi umupfapfa abyita ibikino, ariko umuhanga yishimira ubwenge. Icyo umunyabyaha atinya nicyo kizamubaho, ariko icyo umukiranutsi yifuza azagihabwa. Nk'uko serwakira ihita niko umunyabyaha ahera, ariko umukiranutsi ni urufatiro ruhoraho iteka. Nk'uko umushari wa vino usharirira akanwa, kandi nk'uko umwotsi ubabaza amaso, niko umunyabute amerera abamutuma. Kubaha Uwiteka gutera kurama, ariko imyaka y'umunyabyaha izatuba. Kwiringira k'umukiranutsi ni umunezero, ariko icyo umunyabyaha yifuza kizahera. Uburyo bw'Uwiteka bubera abatunganya igihome, ariko ku nkozi z'ibibi ni ukurimbuka. Ntabwo umukiranutsi azanyeganyezwa, ariko abanyabyaha ntibazaba mu isi. Akanwa k'umukiranutsi kavamo ubwenge, ariko ururimi rugoreka ruzacibwa. Umunwa w'umukiranutsi uzi ibishimwa, ariko akanwa k'umunyabyaha kavuga iby'ubugoryi.